かねみぎゅすよむわわろやっとすぎんふぶちやっとすぎあばふわかぜはまらそういんじらかれんがねやっせんばがむむげしはばつかんがながばらとしぜばしずくいまねあばれみえまんのばきらもがみがわえとばしぜむぶるきょがわえIbuka basaza bice ugatorero bahana bahanu abasore nabo basahinda mu marejo shema rigatahi murenge ngo nibuka basomye basora ibitabo tugahabwa itongo kandi abo bose bajanywe na rya joro ry'ibibazo gaho ni muzamuka itera mu bitekerezo mu bitekerezeho rya joro ryazanywe nande rizarangizwa nande ngo nimuve hasi turwanye uwo rigarura akimuhana kazi mvura ihise Joro ryawe baraka Turi kagaruke ukundi Basenye abakanisa baraguhekura murenge Yo ntibikagaruke Abantu barishwe batarwa mu nzuzi Haye Kwa urupfu rubi Murenge we ntibikagaruke Yeah, abacitse ku icumu Bashingirwa abanzi babo Inkuru uvuga nyihagazeho Ingo Tanzania zirubakwa Joro ryawe Lubumbashi Ntuzagaruke Joro ryawo shifura Uzitagira makemwa Nawe joro rya kinshasa Ntuzagaruke Kuko watanye umuco wawe Abakurwa niriye bose Wabatwikiye ku ngata Mahanga na yarabyemera Ariko tewe niwatabagwa Oho Wicurwa gashinyaguro Nibyitabwaho Tumaze wabacu ndetse n'ibyacu Fura mwese Muze twibuke igihugu cyacu Kamina Abasore bacu barashiye Abanzi babonye bageze mu gakuru
abica ubagashinyiro ibyinganje ibyo umugambi wabisha wazimye umunyamurenge ku ikarita ya Kongo yibagiza wa mugani uvuga umwanza gucira ko imana gucira kanzuye hayi zura nawe warahumiwe imiana yawe namakariza ya awe ya hawe ngongi ababze bikonezwa maboko Soy camina mala Ana taka Yeah Oh Rosa Utkwibu kemana Awa fakazi Ni puja Ora Rosa Hai